kuri mwashiraho uburenzi bukomeye ubona bira bintu ni nk'ibintu wajya ni nk'u nimba ari nko kumutega wese ko yakenyetse umubiri wose basa nkaho wajya ngo bamuteraguye ibyuma numva ko yarishwe kwitwa usenga icyuma bamuteye babona ko yaratangiye kwangirika urebye bamukubise ikintu mu mutwe ko mu mutwe angaha yarahombaye cyanze bikunze yarishwe Ku munsi w'ejo hashize hari ku cyumweru nibwo mu mugezi wa Nyabugogo mu murenge wa Muhima haje kugaragara umurambo w'umusaza waruzwe ku kazina ka Kagufuri ngo warutuye mu murenge wa Gisozi ngo hari hashize iminsi igera kuri 3 yose ngo baramubuze umurambo we ukaza gusangwa muri uyu mugezi Bamwe mu baturage babonye uyu murambo wa nyakwigendera ubwo warukiri muri aya mazi bavuga ko warufite ibikomere imbere y'umurambo neza kuko umurambo wari imbere yacu kuko hari mu mazi uriya mubyeyi mukanya ngiye kubona mbona akazungu aramuzanye amufashe mu maboko aravuga ngo umwana ngo papa we baramwishe kandi barasangira kuko nabibonye mu mazi hano impande y'imbavu umukandara nabonaga amasazi ahari ameze nk'umuntu wakomeretse cyangwa se wenda kuko amaze igihe mu mazi akaba yaratonye ko nabiketse navuze nibe kuko amaze igihe mu mazi ashobora kuba yaratonyutse akaba arimo amva amasazi amuri twakundaga kumwita agafunguzo irindi zina bakunda gukoresha ni Kagufera njye ntabwo namwitaga amazina y'abana bibonye nabonye bamukura mu mazi urumva ariko none n'ibyinjiyeho iby'imiye ariko bamukuye mu mazi nyine yatonyaguritse nyine uko bisa kose kuri aya amazi iminsi itatu nyine nomusavuga ngo na iminsi itatu yari amaze uruzi nyine ubwo ngubwo rwabona rwaramubitse rukamuzamura nyine bavuga ngo de ngo n'akana nyine kangana gato kari kabazanye turabakurikira tugeze hakurya tubona umuntu nyine umuryamye mu mazi tujya hakurya y'umuntu tujya kuri mwashyiraho uburenzi bukomeye ubona biriya bintu ni nk'ibintu wajya ni nk'u nimba ari nko kumutega wese ko yakenyetse umubiri wose basa nkaho wajya ngo bamuteraguye ibyuma bambiye umugongo mu mugongo bamuvanyemo tureba baramuvanamo bamushyira hakuno ko wabonaga rwose baramwononye njyewe rero ko nabibonaga wenda yubamye mu mazi njyewe ndabaga atari umuntu wifashe ngo yijyane mu mazi ari nk'umuntu ubanize bagashyira mu mazi usenga icyuma bamuteye babonaga ko yaratangiye kwangirika ko mu mutwe angaha yarahombaye cyanze bikunze yarishwe Aha kandi bakomeza bifuza ko ngo hakorwa iperereza ku waba warishe uyu musaza akaba yashyikirizwa ubutabera yewe uko nsanzwe uwo musaza muzi ntabwo ari umusaza wapfa gutyo gusa nta muntu wamwishe cyangwa se nta kundi kuntu byagenze ko mbona nanjye mbona baramwishe icyo numva nifuza kuko nanjye bambereye ababyeyi utoye umwana w'ukwezi kumwe bakagufasha kumurera numva bakora iperereza bakamenya abantu bamwishe hanyuma bamara gukora iperereza bakamenya abantu bamwishe nabo bagahanwa BTN TV yifuje kuvugisha mu muryango uyu musaza waruzwe ku kazina ka Kagufuri gusa n'ibyadukundira bitewe n'agahinda aho mu muryango uyu musaza bari bafite mu butumwa bugufi umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Muhima Madame Mukandori Garase yatubwiye ko iki kibazo bakimenye ari ku murambo wese utwarwa ku bitaro bya polisi Kacyiru ngaho ngo icyamwishe kizagaragazwa n'inzego zibifitiye ububasha Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga ahabereye ibi byago umurambo wa nyakwigendera warujyanywe mu bitaro bya Kacyiru ngo asuzumwe icyaba cyahitanye nyakwigendera gusa bamwe mu baturage bavuga ko muri aka gace akomeza kugenda hagaragara urugomo gusa bamwe mu baturage bavuga ko muri aka gace akomeza kugenda hagaragara urugomo rukabije kuko si ubwa mbere hasanzwe umuntu wahohotewe n'abagizi ba nabi aho bahera basaba kuba hacungirwa umutekano kugira ngo ubuzima bw'abamwe mu bakoresha izi nzira ngo budakomeza kugenda buhatakarira Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali N'abaturage mu murenge wa Nyamyumba wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo mu gitondo cyo kuri wa mbere ngo basanze umurambo w'umugabo wambaye ubusa mu mashuza bagakeka ko ngo yazize kujya koga amazi y'amashuza ashonje ngo duheko n'ubusanzwe yarafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe abagiye mu mashuza bwa mbere nibo basanze arimo umuntu wapfuye ntago rero wa mbere uguye mahe n'abandi bajya bagwamo mu mashuza twasanze aryamye mu mashuza yambaye ubusa urukumba yuko yarari koga yarari koga nzari imyenda twasanze yarenze niyo twanabonye ubu twasanze yapfuye gutyo wamubonye nka saa kumi n'ebyiri saa kumi bagiye gukaraba mu mashyuza nyine kari mu mashyuza gasaba kugira ngo umanze urye ubona iyo agiyemo ubwo rero iyo unyweye inzoga ukajyamo aga mashyuza ugomba gupfiramo
yagiye koga shonje nyine abgwa bakomeze bavuga ko ngo ntawamwishi ngo ahubwo yishwe n'inzara da nuko naho naho ageraga mugabe gatungwaga n'amakipe ibishishwa by'ibisheke imitwe y'amafi bariye n'ibishishwa by'imineke sibyo byatunga umuntu n'inzara imwishe ko ngejo namusize ashonje cyane nawe nagiye kuroba ari gutoragura utuboro tw'amafi bariye kera amaho n'ibintuza by'ibisheke bariye namusize nimugoroba tuvuye kuroba dusanga yapfuye twamusize hari aho yabagara afite inzu agenda amabati akaryamamo nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo yaratunzwe n'abagira neza bakoraga umwuga w'uburobyi muri iki kiyaga cya Kivu iyo twarobaga mu makipe niyo ataroba yazaga akarya ubugari ariko hano urabona ikibazo cy'inzara hariya naho bateka utuntu dukeya nabo ntabwo bamuherezaga nicyo kibazo kabisa uraho umuntu ajya none se yajya kwegeraga ku makipe akiryamira byashya bakamubyutsa yajya yahandise kwari ukubura aho asambira ndawe urakundwa n'abantu bose aho yageraga yaryaga nuko nta bindi da nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo nyakwigendera yageze mu karere ka Rubavu ngo aturutse mu karere ka Nyamasheke yageze ino aroba mu makipe tugiye kumva rero tubona ari kuraraguzwa muri ahirya inyuma y'iki kizimba ubwo se aragucyo ariko bavuga yuko ari bizimu by'iwabo ari amadayimoni y'iwabo oya wiba muzanya ari muzima yageze ino ari muzima ubwo amadayimoni y'iwabo rero ni bwo bwamufashe yibera umusazimu ngiyongera gusubira iwabo niba baza kumushyikira aranga ku murongo wa telefoni itangazamakuru riganira n'umuvugizi wa polisi y'u rwanda mu ntara y'iburengerazuba SP Karekezi Twizere Bonaventure yaduhamirije iby'urupfu rw'umuturage waguye mu mazi agira ati amakuru ni uko koko mu mashuri habonetsemo umurambo w'umuntu ariko akaba azwi ku mazina ya Mbonigaba umuntu rero abaturage bavuga ko bari basanzwe bamuzi bamuzi muri pare ya gace akaba yitabye imana aguye mu mazi mu bindi bivugwa n'abaturage ngo nuko niyo yagira umuturage bakeka ko hariho byinshi inyuma ngo bari kumutangira amakuru ngo nk'uko polisi y'u rwanda yari bashishikariza gutangira amakuru ku gihe ngo hakumirwe icyaha kitaraba Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu n'impanuka yabaye y'abantu bacurukuraga amabuye babuye nk'ibikoresho byo kubaka atari amabuye y'agaciro impanuka yahitanye ubuzima bw'abaturage babiri umwe yabuhitanye ako kanya undi buhitana abanje kujyanwa kwa muganga tuza gukurikirana dusanga ni umuntu hakekwa umuntu wabakoreshaga wari wamaze no washatse no kugenda ariko ihutirwa kumufata nawe yafashwe wakekwaga yafashwe ari mu maboko y'ubugenzacyaha kugira ngo bukore iperereza uruhare rwe yaba yagize muri urwo rupfu naho abantu baba bakorera mu buryo butemewe n'uwacukuriraga rero ntabwo ari ahantu hafitiwe icyangombwa ni umuntu hari umuntu wigeze kwahererwa icyangombwa kirarangira bahita banabuza ko atazongera kwacukurira icyo twakangurira abaturage rero umuturage uwo ari we wese ntabwo ubuyobozi gusabwa akarere bw'umurenge ari bwonyine bushobora gukumira ikibazo ahubwo abaturage bahanyura bukanya baba bari guhinga hafi aho ngaho twabakangurira yuko n'igihe abonye abantu bacukura ashobora no gutanga ayo makuru ataha ahantu ko bari kwacukura kandi tubona hanameze nabi webwe agafasha mu gukumira twababwiye uburyo n'inzira bashobora kujya babikoramo kandi babyumvise kuko nabo twese iki ubuzima bwatakaye bwaduteje n'icyuho hano habaye ikibazo cy'inkongi y'umuriro niyo mpamvu ubona abaturage batabaye baje kuzimya ku muturage witwa Ramazani afite inzu ikodeshwa n'umuturage witwa Runa habaye inkongi kuva saa 11:50 niho badutabaje
abaturage baratabara na kizimyamwoto iraza bande mukanyi muri homaze kwaza na nabana nabana ngo bacanye mwambi mwambufata kuri matera ibintandara y'inkongi inzu yose byari birimo biragenda bifata n'amabati byose byari birimo birashya ibikoresho tubona hamwe n'igisenge cy'inzu cyangiritse tubona bigize muri miliyoni 10 angiritse ibintu biri mu gaciro ka miliyoni 10 harimo burangare harimo no kutasobanukirwa nyine uko abantu bagomba kwirinda ariko ni ibintu duhora tuvuga by'ukuri hari ibijya biba biturutse kuri gaze ariko ibya none ntabwo byaturutse kuri gaze gusa iyo matera yafashwe biza kurangira ifashishije na gaze gaze iraturika bituma umuriro wiyongera ariko mu by'ukuri intandaro y'umuriro y'inkongi yabaye uyu munsi ntabwo ari gaze urumva ni uburangare bw'abana bacanye umwambi bahuta kuri matera birumvikana umuriro wahise ushabira ufata ahantu hose icya mbere ni ugukomeza gukangurira n'abana batoya ubwabo kugira ngo bajye bamenya kwirinda kuko nk'ubu ababyeyi babo ntibari bahari umubyeyi wabo mama wabo yaravuye mu rugo agiye guhaha ibyo guteka by'umugoroba agaruka asanga abaturanyi aribo barimo batabara icya mbere ni ugukangurira abaturage natwe ubwacu turakangurira abaturage kwirinda inkongi kumenya uburyo bwo gukoresha gaze no gutandukanya ahantu ho gutekera no kubika ibindi bikoresho ikindi iyi nzu nta bwishingizi yari ibyo byose tuvuga miliyoni 10 ngo zose zirahombye nta bwishingizi ngo turakangurira abaturage kugira ubwishingizi bw'amazu ibyo bitanga umutekano.